siporo dukunda na indi chipe imba kumutima Leo Leo Ewana kabisa tunashukua nyaguje Umusaza Robert mchigogo kuizera Kukasachi Pembe Bamajami Ha handi Akababaro Akababaro tumaranyi jihe Kwa tuzi kwa tujie kuona manota Bjibra tugasoza Dufita manota No ne Na yanga ya turayabuzi Icho ni ibaza Ungameya wakareri Ushinzwe gusohora amafaranga kugira ngo ikipe itere imbere kandi inezeze abanyarwanda ibi byose byagomeje biba uyu mukoce bamurebera bamurebera nibamwirukane ubu murabona koko tutababaye indi cyakabiri staff yagiye kurokirita aba bakinnyi yabarokirise akarere katabireba nibabirukane bose baveho tumenye ngo ikipe tugiye kuyihanga bundi bushyashya kuko ntacyo batumarije ukuntu gukurikira ingano ya Isegonda TV ubushaka ko tugeze amakuru hanze y'ikibuga agezweho muri aka kanya muri siporo wowe kora subscribe ubundi bigende neza cyane usibye n'ibyo turakwamamariza zana tutwamamarize ubundi ibintu bigende neza cyane Isegonda TV turayoboye muri siporo Reka tubifurize igitondo cyiza mwabyumvise ni Ivan Damascene adukunda Mr. Everywhere ariko nago ni genyine ndi kumwe n'abagabo bagera muri babiri hano Eric waramutse neza waramutse neza igitondo cyiza kuri twese wa kane mwiza mutagatifu Donasimento Donasie waramutse neza banameze neza tiez en forme bavuga ngo vous avez en forme vous avez France travaille eh ngina kamuhana mwiza en forme cyangwa nini muzavuga yego kombera akomera nk'umuntu wigeze kubwira ngo natandagure verbe today verb today ah baramubwiye ngo natanga urugero rwa verb aratanga ngo verb today anje mwangu ngo ngaho tondagura ati ay day you day Today. So, ako ogonye ni ashore kwa tano. Ni baro kuwe rukuno nini yara mazi kumenyira. Mwe ya passe compose. Je passe compose. Ti ya passe compose. Rekumba ni baro kuwe yara mazi ku bare mazi kuiga ko ivabu ifite i tu ni ya tu igaragaza vabu inching. Imbono vab datonda gwei. Na zato na itu gongo gosu. Na karakanyu jize motu je muri morning sport na makuru menshi cyane abaramutse avugwa tugiye kuba tugenda tuganiraho menshi agiye atandukanye tuzamukire muri police football club twagiye muri police muri police rero ibintu byabaye ibindi ba police rwose batayari nyuma yuko ishampiyona byanze peace cup bikanga twari tuzi ko amateka agiye gukora amateka ndabona yatangiye ku isoko Polisi rero tuyayamaze kwisoko ko uyamanje kongera amasezerano mbere gato. Duhere ko yamanje kongera amasezerano. Yamanje kongera bita Nsabimana Eric Zidane. Eric Zidane imyaka 2028 azikwa amasezerano y'imyaka 2. Gose agiye gukina indi myaka 2 ubwo ikipe yamutekerezaga ibimwibagiwe izo transfer zibura. Nsabimana Eric Zidane umukinyi wa Police Football Club. Rwose bamaze kumwongerera. Nsabimana Eric yarakenewe muri no Police agati. Yarabafashije burya Uzare burya polisi anakomeye ni hagati ntugire ngo harahandi. Polisi ntabwo satirize ibozi migira. Na defense nzimivuga ngo irahambaye ariko uzare hagati hayo. Ubona ko asa wenda nka agerageze. Ni impamvu rero Nsabimana Eric Zidane yarakenewe. Bibaye byo zamuzanira undi muntu wamufasha ni nabyo bakoze koko. Urumva? Ni nabyo bakoze bamuzaniraho undi muntu ushobora kuzamufasha. Turamubwira mukanya nawe gusa Zidane Eric kuba yakonyana na polisi byari bikwiye. Yari umukino w'ukeneye ndabicya kamuha. Nje mbona yari umukinnyi wari ukeneye koko ariko imyaka yose habaye yaragiye amera nk'abandi bakinnyi bose bajya muri polisi tukababura nyuma yo kuva muri za Ice Kigali Rayon Sport bawutangana baradu nyuma yo kuva muri za APR n'ibindi bihugu byinshi baba baranyuzemo ba muhajiri abakinnyi nge bose bari muri polisi mbona ikiba gihari niho kuza inshingano Nukuzi nchingano baga china Mnanya watarenga Dusanya utkwamaji kumetiri Uri ukako Mashami wachi mugutozi chipe Apo listu kwa wuza tijikomba za Uri ukaba Niwa miji Bavuga wati Nguanyona experience Kwa wafuga ga Yari mutozi chipe yigu nasionari Azikureba zikuwa magaraba chini
bazimba afashe ikipe y'igihugu gute atakubaka polisi tukanavuga ko ikomeye tukanavuga ko yanyuze muri APR ibikombe bibira bya bikombe bibiri birwa baririmba biri turabitwara ariko kubihabwa na mashami 2014 yese tubwira ati nimuvuge muvuye aho byihorere nyine niba ari kintu oya gerega ntago kibazo polisi ari mutozo ubugiyemo bisa nkaho byamaje kujyamo nubwo n'abayobozi baba batubeshya burya n'ubuyobozi bwabo na niki hari umwanya nabo batarenga wenda igikombe cy'amahoro cyo batanye bagitwara nk'uko 2015 bagitwaye ariko ikintu babavuga igikombe ntago ari ikintu ntago ari ikintu uzavuge gutyo for granted ni ukugikorera urabikorera ugatsemana ariko zaneye guri umukinnyi barakeneye ariko se ugira ngo warakora iki kidasanzwe n'ubundi ariko polisi kizayifasha no kurega ni ukudatandukana n'abakinnyi bamwe na bamwe ndabavuga n'abakinnyi ni ukutava muri range yari irimo nibyo gusa nawe igikombe baracyaro batekeje ati nyuma yo kongera amasezerano uyu mugabo Zidane reka twerekeze ishyamba irusizi dukure y'umwana w'imanuke mu cyiciro cya kabiri w'imyaka 24 bazana uwo bita Niyonsaba Eric uyu nguyu nawe akaba yahawe imyaka ibiri akina neza nanone nk'umuyinga Niyonsaba hagati yakonye agakina nk'umuyinga nanone ariko se we ni ibisanzwe ni ukuntu wazana rutonesha Lisbon na kisha na bazaza kine neza yego polisi ngewe rero mbona igiye kuzaba ahubwo igiye kuzaba rurambagizo rwandi ma equipe ngezi bonaza kine neza mu mwaka umwe baragiye cyangwa uyu niyo saba Eric niyo saba nawe bibuka uyu niyo saba Eric nta byinshi twamuvugaho nta byinshi umukinnyi wo muri Espoir ni mwiza wenda ku nabandi urwa Espoir nabandi bose nta byinshi ni mwiza kuri Espoir ku rwego rwa Espoir sinzi ko azaza muri polisi nga fitting mu equipe nini nkingi urumva biragoye cyane ariko wenda gufatisha birashoboka niyo ukuntu bahoze baje ba Didier Mugisha gufatisha birashoboka wenda yahawe umwanya n'ubwo akundi uba baranye navugaga gatufatisha icyo nanjye navugaga so umwanya zawe uhabwa nawe uhabwa zawe ubyaza umusaruro tumwitege nawe nguyu niyo saba Eric basinshije kandi Nyamurango wa Moses kuva muri Sunrise imyaka 21 ahubwo uwo mukinnyi ni mwiza cyane urumva 21 bamaha kontara y'imyaka 2 nawe bivuze ngo hagati urumva byivuze uyu nagazamera nkanuzi nkande nka Vedaste nibizi aya Vedaste reka ntacyo nta ahubwo ya Vedaste kibikiwe ahubwo Nyamurango gato ya Eric Nyamurango agiye mu ikipe itari favori bonzi cyane kuri we nanjye cyo tunange kuba nanjye kubwira uyu mwana nanjye kuvuga Nyamurango Moses ekipe agiye mbo simbi ariko hari hagati kugira ngo Marte Fabrice ntakiriyo Ate Fabrice bimenye bajye kumwirukana. Ritanesha Lisbon aracyahari. Ariko batemera kanaje ugenda. Abakinnyi Lisbon ngo ashobora kugenda. Na Mate Fabrice nuko. Wenda agiye umwanya wabo uri kuboneka. Ariko mujye abakinnyi bahagati bakiri benshi bakibyigana. N'ubu ngo wabonaga ko guhitamo wenda nuko amateka yaje bikamusaba ntabwo byamusabye igihe gito please ntimugire ngo. Byamusabye igihe kitari gito kugira ngo ahite. Tuzi ko yakubiswe umusubirizo se ntubyibuka. Mashami yarebye. Abona kwicaza Marte Fabrice yahamagara mu kipe y'igihugu nasionali biragaragara nabi ariko mu byukuri Marte Fabrice yari ari hasi yari yasubiye inyuma suko ari umuswa yari yasubiye inyuma akabatse mu kinda mwicaza biragaragara gute kandi yahamagaraga buri gihe ntibazakika ko hari ikintu yampaga reka mukinishe kumukinisha niko kubitwa inshuro ya buri munsi kwera gukinisha umukinnyi ukinisha nyamara Moses ekipa giye mu runya murango Moses ngiye cyo kimbabaje ni kimwe agiye gukinana mu kibuga hagati no muntu ukuze uravuga Zidane sinzi ko hari ikintu gikomeye Zidane azafasha Nyamurango Moses nakimufasha kumufasha ariko nanone sinzi ko yamufasha igihe kirekire kumufasha yamufasha ariko se aramufasha igihe kingana gute ku myaka 28 Zidane afite ntabwo ari imyaka myinshi ku buryo atamufasha yamufasha ahubwo ikibazo ni ka kandi ka kinyahura nayo nicyo kintu nange kuvuga ni ya myaka yacu buri gihe duhora ariko si wowe urabye Zidane mako na 28 gusa Zidane akinye bwo rero uzi ko 2014 yari ari muri niyo mpamvu mbwira ngo sinzi ko nzabona ikintu 28 Zidane azafasha Nyamurango reka tubyitege gutyo gusa ariko nyine urumva ko ari ikintu rega wenda reka tuvuge ko afite 35 da ariyo myinshi uko byagenda kose 35 wenda reka tuvuge gutyo uko byagenda kose experience nubwo wakina n'umuntu w'imyaka 50 cyangwa ingahe uri umukinnyi mutoya gutyo hari ikintu ugomba kumukuraho none se niba asanzemo ba Migi nubwo wenda Migatabo n'umwanya cyane abakinnyi bakuze nka ba Savio
hari imbere ba Antoine Dominique ntabwo yaburica bigeraho ikizagorana no guhanganira wa mwanya bano bakinyi bo muri Mediane ya police badasohotsemo naho ubundi ntabwo nyamirango Moses ari umukinyi mubi cyakora yarakwiye kujya muri equipe challenge ubona ko abakinyi benshi basigaye banajya mu ma equipe bikagorana na Abubakar uva muri Mukura meze neza ajya muri Kigali akabura tukamubura nyamirango nkubu yajya nko muri nkaba bakiyovu gutya aba bari kugenda ba Bediba ba Pichu batari bongererwa akabajya muri Kiyovu Sport basi akabajya muri Kiyovu Sport nyamirango kandi yakina akabona n'umwanya agakina neza n'izina rye rikarizinga naye equipe y'igihugu yakora noneho mu equipe y'igihugu nkuru ikaba yaza kandi gahoraho bitewe n'ukuntu yitwara So nuko rero muri transferi za polisi ubwo dutegereje kumenya za APR uko bihagaze twababwiye mu rya zina ry'umugande rikina mu gihugu cy'Ubugande Alan Kayiwa Alan Kayiwa Kayiwa ni bamuza ni hakiri kare afite niba bay top scorer ku bitego bya 13 ku uyu bamuza no ngo uyu ngo yaza rwose kandi performance ikaba transfer rero zabaye transfer mbere gato yagukomeza indi transfer yingi yerekanye ivuga iki ikincyo hanya mu kanwa hari gishyushye nyuma yuko uwo bamwita amugasore gasogeruka gusezera bigingo hakema aheruka gusezerera baheruka blessing henshaw muri iminota inkuru isotse nonaha igavuga ko yamaze gutandukana na kapiteni wayo myugariro Kazindu Bahatigi kapiteni wayo nakubwiraga ko bamaze kuba batandukana bashimira uwo bita myugaro wabo Kazindu Bahatigi uyu nguyu yaramazemo imyaka 6 bamugati warakoze no wakabiri ugiye nyuma ya blessing nyuma ya blessing gasogi sha umwe uzanavuga bavuga nti wagiye mu wa gatatu wagiye muri reyo baravuga bugingo akina ku bumoso we yaraguzwe niko twa we yaraguzwe ubwo ni batatu bamaze kusohoka muri reyo ubona ko ikipe ya gasogi bitewe n'ukuntu Kenisi yabivuze cyane ko hazabamo ikintu kiswa umwege ubwo ntabwo biragira ntabwo twavuga birakara n'abandi tuzababona basohokamo uko arabirukana nibyo ku munsi w'ejo Rayon Sports yerekanaga igikombe icyereka umutera nkunga bemerana imiliyoni 1,500,000 nako rero byari ibintu byiza umunsi si kuwa kane Amavubi agomba gutangira umwiherero uyu munsi tariki 18 barakorera ihuye aya akora hari i Kigali nta nubwo bajya muri ya hoteli bajya bajyamo i Bugesera bari i Kigali barakorera i Kigali so ndumva twagana no ku musozo ku bindi byo tuza kubigana ni mugoroba twavuze umweyo uzavura umweyo ndawumva uravuga kanya navugaga ni imirabyo inkuba niziraza babaye batanu buri munota niko turajya tubona abagenda mu meki kwa natanu kese bigiye gasogi nawe gasogi yonyine burya iyo sezo irangiye habarabaye byinshi gusohoka cyangwa se kongezwa cyangwa se kwinjizwa abandi n'ikintu gisereka tubashimiye cyane dushimiye cyane Eric wakoze cyane mushimiye cyane Deonas Mento wakoze na ciao.